Rush music climax visual, ubu nta mikino. Ni he batatuzi? Ni he ntakura ubutunzi? Ni he batumva izacu buri munsi? Ni he, ni he, ni he? Bimeze gute se? Uri kuki se ko mbona usa nk'uwumiwe? Shama, ni ibintu ntacyo ndiho guhereza. Noneho Imitwe? Eh, Hehe? Turajya kuyiteka mu bantu nyine. Nose uri kwanjye nkakuzanira wahe? Umva, ndagateka imitwe mvuga si ibyo, wagiye uca akenge, ni ka kazi twakoraga nyine. Se ko numva uri kunkavugira, wambwiye guteka umutwe icyo ari cyo. Noneho rero mwana, uzi yuko twigeze gukoraho mu mifuka kandi kofido yashyizemo n'akantu. Nanjye ntacyo ndiho kabisa. Uriya mukobwa agiye kugenda mwaka gakapu nyitangiriza kugira ngo tumucumure na phone nyine. Sawa, ibyo umutima. Kangere nyine. Umeze ute? Wareka nkakwakira. Mwana, iwako gakapu karimo nyine. Se mani, tumaze iminsi tutajya gutembera, reka tube tugiye gutembera muri turiya afite akantu tujya kurya ikofi mani. Watembera hese ubu? Mani, hari ahantu nzi ho gusohokera, turiya twajya gutembera. Hehe? Hari ahantu nzi mani ku Genda mazi. ufite agafungo gatubutse. Arararara, tugenda. Ikofi mani mba ndi nayo, ntabwo ubona ikofi ko. Na ushiriwe mani, nanjye nahita neza agafone bakaduha Sawa, amasaha tugakora imiti. Sawa, dukora ducomo. Nari bimana. Meze neza mani. Naguherukaga. Reka ngereyo nyine mbere tutagenda. Ibintu ni fresh. Tumukire mani. Ntacyo twicikira mani, niga yawe. Dore amakofi. Nanjye ni ikofi mani nda. Dore urufite, dore urufite. Ahubwo aka gafone kari hehe? Ndagafite, ntagasigasa ahubwo mani. Ntazana nkora. Aka gafone koraho, koraho uhita ungaruza. Indirimbo nshaka muri aka gafone nayibuzemo. Kanjye kureba umujamamo ikinyafu. Wumvishe indirimbo bita ikinyafu isohotse mu nshyashya nyine? Niba ari iyande ndamwibagiwe. Salamu, salamu, G. Bimeze gute se? Meze neza. Sha mwana, naguze agafone ariko hari akantu nshaka bita ikinyafu. Urakamaze? Nyafure kanze Ikinyafu. kanze mbigufashe mwana. Ikinyafu. Indirimbo bita ikinyafu rwose numvise. Washakaga ikinyafu? Ni ikinyafu. Cy'indirimbo. Waciye umanyuze. Ni ikinyafu washakaga niyo se? Oya mani, ubu ibi ni ibintu mbereyemo, ntabwo ari ibyo.